Ubundi wajyaga he? Ubundi kubera iki wanze mu buzima wagashishwa wagashinziwe kimakuberi gusa? Wajyaga mu bwanyu bya ese kanyu. Agashino ka nyoko nawe. Ubundi nyihura nawe hari n'ikintu nigeze ntunguka usibye kumpombya amabyanyoko. Mwese yabaye. Ngaswere bene wanyu. Gacumitwe, gacumitwe, mana, gacumitwe. Gacumitwe. Imboro imeze Iki? Gacumitwe imboro imeze nk'ifuni. Ngo mwifuni kuva twahura he n'ikintu ntunguka usibye guhomba wowe gaswere Kitsamura imbeba wa mbeba we. Pfu, ukuntu gasa gusa w'ubutatu bubi gusa. Wowe ufite ubwiza bakubone rero. Bambone nyine. Amabere ya nyoko, ndavuga ngo urajya utira n'amabere ya nyoko, ariko ntugakinisha imboro ya. Ese ubundi nk'iyo wirebye, ubundi ubona uri igiki ku buryo uba umeze gutya? Mbona ndi icyo ni Ni ese ubundi ubona uri gusa. Kano katanaciye n'imyeyo ukuntu gasa, urasa Wowe nabi. Warayiciye se? Wowe wacimye bakubone mwa. Utese se nk'imyi iri hejuru. Wowe ufite igituba kinuka wagira ngo Ureshya nk'intuza, wagira ngo ni intuza. Gaswere n'ubundi byose namukwaha nta muntu. Wowe ahantu hose uba uri kokera umuntu uryana nk'urusenda. Mbona Ngenda kureba ukanira n'isese, wagira ngo uri inyo zimwe zo muri za ziba ziri Niba hejuru. nkutetse usomoruka. Siko nanaruka. Ugacumitwa na n'umukozi w'iwanyu. Iki? Wanyumvise? Ubwo rero warekeye kuvuga se? Wabuze ibyo uvuga se? Bakubwiye ko mbibura ko nacuruza ngo yagendana. Ngaho vuga twumve. Twumve. Agatuba gusa. Kuzibye se yasize. Njyewe? Hari undi. Wamiriwe se? Ubwo urabona njye nabura icyo mvuga, inda N'ubu gusa. ngubu Wowe wabibuze. Wowe urinda imwe imwe umuntu utoga udafura agendana mu myenda, akantu gusa kakihomeka ku muntu nk'akadafite iyo gataha, akabyi gusa. Wogira iyo utaha ko mbona wirirwa iwacu mwa. Iki se? Ariko ufite iyo utaha ko mbona wirirwa iwacu. Si wo bampamagaye. Cyane wa musaza wanjye uba waje kureba uzunguje. Musaza wawe afite epfo na ruguru. Musaza wawe ni igiki kiriya? Irambwa. Kuya kurongoye se uyasakuza rimwe kabiri ntakora he ndaba afitemo Afite kurongora. imboro wagira ngo ni inoza po. Kubera yagucumise. Reka reka, usakuza. nta nubwo aranandongora. Indi utakuzi se wawe amabe wa mbwakazi. Reka genda, uzi ukuntu ari kasa. Nyine nzi uko asa, niyo mpamvu uhora Ukuntu asa. umwirukira ushaka iriya Neza. mboro ngo akurongore. Uri umusazi wowe. Gusa ubundi ngiye mubaza, ubundi wabyawe n'iki? Wabyawe n'isiha? N'igituba, abandi babyarwa n'iki? Ubundi wabyawe n'iki? Igituba. Uzi ko wagira ngo isiko yagiye yarongoye mama, yateye inda mama avuye mu kabari yasinze, atazi ibyo ari gukora. Aho wavuye niho navuye. Ariko isiko yateye inda nyoko yasinze, na nyoko ajya kukubyara ubanza utarakubyariye kwa muganga. Wenda bamubyariye Yakubyariye mu rutoki gihuru. ahantu. Yakubyariye mu gihe igitoki cyiza abantu turya. Nuko wowe babyariye kwa muganga, turakubona amabere ya nyoko. Shisha, nta makuru ufite wowe. Gaswere uwo munwa wicaranye nayo mfite se uwayambaye nini? Niwe wagira ngo bakurongora mu Naragurishije. kanwa. Umva, baraharongora, nabyanze, baraharongora. Amagambo nk'ay'intuza. Baraharongora mwumirwa. Akantu kameze gusa gashino ka nyina. Wowe usa neza ndakubona mwa. Akazi muteye iseseme gusa. Niko wowe uteye appétit bakurya. N'umuntu wese wakoreye. Aho nca se ko mbona utahaca? Aho nca wahaca Hehe. bagahumbya. Hehe, wowe aho waca nataca ni hehe? Keretse cyakoze ahantu Nawe waca uriyizi. simaci, cyakoze ahantu waca simaci, keretse ufashe inzira Nawe uriyizi, keretse ufashe nka toilette uriyizi. ukayicamo inzira akaba ari buce. Uriyizi pe, ukuntu wavuye iwanyu usa uha Kigali tumenya, uriyizi ukuntu wasaga. Mwanya wo Wowe kumara kavukire ibintu. Undushikize, wowe kavukire Nkurusha undushikize. byose, nkurusha Undusha izina. kugenda urongorwa n'imbwa n'inda yose ibonetse mu muhanda. Nubwo zaba ari imbwa ariko ziranyishyura. Wowe urongorwa Ubwo se- n'abangahe ntibakwishyuye bakanakwambura hepfo ukaza undi nawe ngushaka amafaranga y'inzu se? Ari njye nawe ninde ubabaye? Saba nyine byigumanire. Nyine Wandaye. mbwira ubabaye. Man, akagirekana n'ibyo ngibyo man. Uzajya ukura mu mutwe, ureka kuba umuswera man, uzajya ukura mu mutwe, uzajya ureka ubuntu bw'umwana. Wowe ukuze udushike. Njye nkurusha byinshi. Nkurusha kubaho neza, nkurusha kubaho nabi i Kigali, ndabikurusha. Uryama aho naryama, urya icyo narya, ni iki cyo urya njye narya, ni ayahe mavuta Wowe wisiga urya njye rimwe natakisiga? Amavuta yanjye si ubona ameze nk'ayawe? Urabona ameze nk'ayawe ya n'insubizo. Ufite amaso wagira ngo ni inobo. Yamaze, ariko icyo mfa nuko nari Amenyo wagira ngo ni ya masuka ya pwati. Uretse ko mbona wagiye kunigana kwisiga amavuta ahenze, ukazana ibintu nk'ibikarabasasu mu maso, azagiye gusubirana uruhu rwawe wavanye mu cyaro. Ese hari uyobeye ko hari ibinini wanyweye? Ese Barakubeshye. Ubu mwajya mugumana imibiri yawe? Inzobe yanjye ni karemano, uzabaze uzarebe no mu ntoki zanjye ni karemano. Ufite ibirenge wagira ngo ni Kubera gusa. imitambiko yawe se, ibitoki wagira ngo sinzi uko bimeze. Ni ukuba ufite amaguru meza tukubone, acumitwa habe n'atanu bamuha. Gusa urambabaje gusa, sinari nzi ko wari uku nguku umeze. Umuntu akagucumita iwawe, akanakwambura, akagenda Ubundi umureba. warize? Ubundi warize? Nzi ko se ndi nkawe warangije mu wa kabiri. Uko usuko. Niga amashuri ntabwo ari ayo Iwanyu baraguhaze, barakwirukana, ujya kwigira indaya mu Ntabwo muhanda. Banyiruka, wikuye. Sinjya njyayo, njye wikuye. Ujyayo. Gute bakurukanye iwanyu se? Nakora.